gitabo c'abami ba kabiri bice 13 umurongo wa 14. Umutwe w'ijambo iravuga urupfu rwa Elisa, ariko icyo tugiye kuvuga n'uburyo hakwiriye kuba perseverance cyangwa se kwihangana mu gusenga. Ibintu nabyo bituma dusubizwa, ariko icyo tugiye kuvuga turaza kuvuga ibikwiriye igihe dusenga, kuko twahamagariwe abakristo ni ngombwa ko dusenga. 13 mu gitabo c'abami ba kabiri umurongo wa 14. Kandi Yehoyasi akiri ku ngoma ye, Elisa afatwa n'indwara ariyo yamwishe. Yehoyasi umwami w'Abisirayeli amutumaho ajaho aho ari, aramurira aravuga ati, ye baba data we, ko wari umunyamagari n'abanyamafarashi ba Israeli. Elisa aramubwira ati, enda umuheto n'imyambi. Nuko arayenda, abwira umwami w'Abisirayeli ati, fata umuheto mu kuboko. Awufata mu kuboko, Elisa awushira ibiganza bye kubuza umwami. Ahera ko aravuga ati, kingura idirisha uryerekeza iburasirazuba. Ararikingura. Elisa aramubwira ati, rasa. Ararasa. Aravuga ati, n'umwambi w'Uwiteka kunesha, niwo mwambi wo kunesha Isiriya kugeza uzatsinda Abasiriya muri Afeka kugeza aho uzabarimburira. Aramubwira ati, enda imyambi. Arayenda. Abwira umwami w'Abisirayeli ati, yikubite hasi. Ayikubita hasi gatatu, arekeraho. Umwami umuntu w'Imana aramurakarira, aramubwira ati, iyaba wakubise gatanu cyangwa yaba wakubise 5 cyangwa 6, watsinze Abasiriya kugeza aho uzabarimburira, ariko none uzatsinda Siriya 3 gasa. Amen. Ndagira ngo iri jambo na makuru ya Elisa. Elisa, iyo tuvuga Elisa, ni izina Elisa risobanura ngo Imana Uwiteka n'umukiza. Nubwo bizitiranwa na Eliya, ariko na amazina abiri atandukanye. Eliya risobanura ngo Uwiteka niwe Mana, cyangwa se nta yindi Mana ihwanye nawe. Uyu yari umufasha wa Eliya. Imana yaramuhamagaye, yakoze ibitangaza byinshi. Eliya yakoze ibitangaza 7, Elisa yakoze ibitangaza 12. Ariko nanone muri ubu buzima aza kurwara, kandi Bibiliya iravuga ngo iyo ndwara niyo yamwishe. Aho hari isomo ni Imana yagukoresha, ariko ufite umunsi wawe. Nicyo gituma twari dukwiye kwicara tuniteguye. Ariko icyo ngiye kuvugana namwe uyu munsi n'uburyo abantu basubizwa, icyo Imana yitaho mu gusubizwa hari ibintu bibiri tuza kureba. Elisa, umwami yaje kumusura arembye. Umwami yagira ubwoba, abona indwara arwaye ntazayikira. Umwami ararira. Ese umwami yarijwe niki? Nuko Elisa yasaga nk'aho ariwe maneko y'igihugu, niwe wababwiraga amakuru, niwe wababwiraga aho abanzi baturutse. Ayo murayazi bene data, ayo makuru. Ariko ararwara, kandi umwami aravuga ati, ye baba data we, ko wari warabereye Israheli amagari n'amasparasi, none turakwirwahe kupfuye. None turakwirwahe ko upfuye. Elisa abwira umwami, tereka nkurage ibintu bikeya. Aramubwira ngo zana umuheto. Arawuzana. Zana imyambi. Arayizana. Kingura idirisha uryerekeje ikasikasi. Bantu b'Imana, rubyiruko rwacu rusenga, muze musenga ariko mukinguye idirisha uryerekeje ku kibazo. Hari abantu basenga cyane ntibasubizwe kubera ko badapresiza. Kingura idirisha uryerekeje ku kibazo, nugupresiza, nukumasha.
ugakingura idirisha uryerekeje ku kibazo wamara ukarasa umwami. Icyo ni kimwe gituma umuntu ashobora gusubizwa. Hari ibintu bitatu abantu b'abanyamasengesho ko ndaganira n'abanyamasengesho kugira ngo usubizwe, ariko reka mvuge bibiri. Hariho icyo bita desire arida, icyifuzo kigurumana. Ugomba gusenga uko ufite icyifuzo kigurumana, desire arida, Imana izayumva. Ariko ikindi ukanarasa ku ntego. Imana yabajije umuntu ngo urashaka ngo ngukorere iki, undi aravuga ngo ndashaka gukira. Wa muntu yaza kuvuga ngo wewe ntubiruzi, n'ubu ntaba yarakijijwe, n'ubu bakirwaye. Ariko Imana ishaka kuvuga ikibazo ukakivuga mu izina ryacu, niko gupresiza, niko kukivuga neza mu izina ryacu, gukingura idirisha uryerekeje ku kibazo. Hanyuma uwo mwami yakinguye idirisha aryerekeza iburasirazuba. Iburasirazuba niho baduyi baturukaga. Abasiriya bari iburasirazuba, akingura idirisha. Numara urasa umwambi uwerekeje iburasirazuba. Rasa umwambi uwerekeje iburasirazuba. Haleluya. Imana idutegeka kurasa ku kibazo, gutumbira kurasa ku kibazo. Nshobora kubabwira ibitangaza Imana yadukoreye umunsi umwe ndimo nsenga n'abantu bake. Umuntu aza kutubwira ko afite ikibazo ku rusengero rwe muri Nshiri. Tumubaza Nshiri aho yerekeye, arayitubwira, mbwira abaririmbyi ati ni murase kandi mwerekeye muri Nshiri. Bazamura ibiganza berekeje muri Nshiri. Iryo joro abari bamukingiye urusengero baramuhamagara. Imana ishaka ko dukingura idirisha twerekeje ku kibazo. Ni ikihe kibazo ufite? Ufite ikihe kibazo cyakugoye? Rasa werekeje ku kibazo. Ariko ibyo ntibihagije kurasa werekeje ku kibazo. Ngo yararashe, ararasa, arongera ararasa, aramubwira ati genda ugarura imyambire, ati yikubite hasi. Ngo ayikubita hasi gatatu gasa. Umuhanuzi ngo aramurakarira ati ya uzabatsinda gatatu gasa. Iyo uza gukubita hasi gatanu cyangwa gatandatu, wanesheje Abasiriya kugeza mu Afeka, kugeza aho uzabarimburira. Ariko ukubise hasi gake, tusenga gake, prière na avec perseverance. Tugomba gusenga ubudasiba, tugatitiriza. Warasenze, wasengeye ibyifuzo, ariko usenga gake. Message y'aka kanya ni ukuvuga ngo ukubise hasi imyambi gake, ibwo yikubise gatatu uzabanesha gatatu, ariko wakagombye gukubita gatanu cyangwa gatandatu. Imana yacu dufashe gusenga dutitirije, prière avec perseverance. Mana yacu turagushimira, wakoresheje Elisa mu gihe cye agira umwami inama, nubwo umwami atabashe gukubita hasi kenshi, ariko Mana hari abamaze gutezuka mu masengesho. Nicyo gituma Mana ngo basubira inyuma, umutima wawe ntuzabishimira. Bahe kongera kugaruka ku mavi bagutegereze, kuko gukoraho uzabikora. Ni ku bwa Yesu Kristo mwami. Amen.